Reka twizere ko aho muri hose mumerewe neza cyane inshuti zacu All Pioneers, tuzi ko mwebwe mudukurikirana mwamaze gukora subscribe kuri OTC-GROUP TV, muba n'ubundi mukurikiye cyangwa se mutegereje ya makuru abatandukanye OTC-GROUP TV igenda ikagushakira. Hanyuma rero twongera kukubwira ngo wowe aho uri hose tukwifurije kuba ufite ibihe byiza. Nkuko n'ubundi muba mubizi rero tuba tugarutse mu nkuru zitandukanye ariko hanini zitagiye kure y'umushinga wacu wa P Network twese twamenye, ariko nanone uyu munsi ho tukaba turi buze twongera n'ubundi kuvuga ku makuru ariho kuvugwa mu kubigendanye na CBDC. Muzi ko CBDC nayo ari free mining coin yabonetse, kandi iyo ngiyo nayo ikaba ifite amakuru na update nyinshi zitandukanye. Muri iki kiganiro uyu munsi twabateguriye rero tukaba turi buze n'ubundi nayo tuyigarukaho twongera kubwira ko abamayininze nabwo hari amakuru yayo kandi bagomba gukurikirana bakitwararika nk'uko n'ubundi tumaze iminsi tubivugaho cyangwa se tubibona mu mbuga zacu zitandukanye. Yes, yes, rero uyu munsi ushobora kwibaza ngo mbese ni izihe nkuru tukuzaniye. Muzi ko tutajya tuza buri gihe cyangwa buri kanya, ahubwo tubanza kumenya ngo nayahe makuru ahari inshuti zacu za mudatenguha ziba zitegereje zishaka ko tubagezaho. Rero amakuru ya mbere y'ibanze tugiye kutangiriraho muri iki kiganiro cyacu ni amakuru ahanini cyane ari bugaruke ku isoko rya Pitch Anymore. Pitch Anymore ni isoko ryavuzweho byinshi bitandukanye ndetse mu abatwatangiranye mbere twagiye tubabwira n'amavuna n'amavuko yayo, tubabwira intego zayo, tubabwira umumaro wayo, tubabwira byinshi byerekeye kuri Pitch Anymore. Ariko muzi ko ryageze n'igihe nyine bikagera hagati ikaba itagiperforminga nkuko bikwiriye. Yes, ariko uyu munsi ho tukaba dufite amakuru atandukanye kandi n'ubundi ari kugaruka ayibanda n'ubundi kuri Pitch Anymore. Pitch Anymore muziko ikomoka mu gihugu cy'Ubushinwa. Iyi ngiyi ikaba yarashingiwe cyangwa se fondasiyo yayo ari mu gihugu cy'Ubushinwa. Intego zayo ikaba yaraje kugira ngo izagire uruhare mu gushyiraho cyangwa se mu kugaragaza agaciro ka P Network. Muzi ko mu minsi yashize hari ibyo bitaga Bata Trade. Bata Trade rero zagiye zibaho. Muzi ko hari igihe bavugaga ngo igihugu runaka nicyo cyatahiwe kugira Bata Trade, ukumva ati ni Ghana, ukumva ni Nigeria, uzi no mu Rwanda ko babigaragaje, mu Burundi, Bugande n'ahandi hirya no hino hagiye haba icyo bita Bata Trade. Ariko noneho uyu munsi zo Bata Trade zageze igihe ziba zitakigaragara, ziba zitakigaragaza umumaro wazo, cyane cyane ko umumaro wazo wari wo kugira ngo zikomeze zigaragaze ibicuruzwa bitandukanye, aho aba pioneers bagira uruhare mu kugaragaza gushyigikira agaciro bifuzaga nyine ko kagenderwaho ariko ka GCV. Iyi GCV ikaba yo yarakomotse mu gihugu cy'Ubushinwa n'ubundi nayo tujuru muraza kuzasanga ibintu byose n'ubundi kuri uyu mushinga hafi ya byose initiative zabyo ziri kuba zishamikiye mu gihugu cy'Ubushinwa, kubera ko n'ubundi mu Bushinwa niho hari abantu benshi cyane bashobora kuba batunze Pi Network. Niho hari ihuriro, niho hari imbaraga nyinshi z'ibicuruzwa, cyane cyane ko iyi Pi mu ntego zayo igaragaza ko itazazikora nk'uko tumenyereye izindi cryptocurrencies, ahubwo yo igomba kuza igaragara mu mafaranga asanzwe kandi ahaha ibicuruzwa bisanzwe, ndetse aho bakubwira bati ni amafaranga umuntu everyday people can use, ni ukuvuga ngo amafaranga umuntu wese ashobora gukoresha mu buzima bwa misi ye yose, bitavuze ngo ni ya yandi nyine abantu y'abantu bamwe gusa, ahubwo yo bayateganyiriza yuko azakoreshwa mu buzima busanzwe ku buryo abantu benshi cyane ku isi bayamenya, ndetse nta n'ikikango gihari cyane cyo kuba baba banakurana n'ibihugu, bakurana n'amareta cyane cyane ko umushinga wayo uzaba ugaragarira mu bikorwa kuruta ko hari ibindi biri behind. Ikindi ni sekirite bakoze igendanye no kuzacunga ibyo byose, rero ni umushinga wabo ukomeye bagenda barushaho kugaragaza.
Yes, rero iri soko rya PCN Moro rikaba ari kimwe mu byo bagaragaje gishobora gukorerwaho teste. Muzi ko mu minsi yashize teste yo yarabaye hagaragaraho nyine ibicuruzwa cyangwa se amatransaction y'ibicuruzwa byabaga bihitishwa cyangwa byaguzwe bikurikije igiciro cya GCV. Uyu munsi amakuru atugeraho navuga yuko ayo matransactions yose yagiye akorwa arya amafoto yose yagiye akoreshwa y'amakampeni atandukanye, uyu munsi ibyo byose biriho birakorerwa archive, biriho birakorerwa ikunsanyirizo. Amakuru atugeraho nuko muri buri gihugu cyose kitwa ko kigeze gikoresha GCV, izo transaction bari kuzegeranya arya amafoto cyangwa se ubuhamya testimonies z'ibyagiye bikorwa muri irya period, bariho barabyegeranya kugira ngo hari bibe byazifashishwa muri kiriya gihe nyine bishoboka ko na open mainnet yaba. Ibyo byo nyine byo nibyo dutegereje, ariko nta ubihamya ngo abishyireho akadomo kuko ibangarizwe na Dr. Nicolas. Yes, rero iyi PCM mu minsi mike iri imbere turaza kuba n'ubundi tubatumiriza umuyobozi wayo ari nawe uyihagarariye, twavuga ko ari nkaho ari muri East Africa. Uyu bita Rukundo Soleye akaba ari umwe mu bantu wagaragaye cyane mu bikorwa byo kuba yaragiye anagira uruhare mu gufasha kuboneka kw'abandi bayobozi bahagarariye PCN Moro mu karere, ariko we muri aka karere ko mu Rwanda niwe wa mbere babanje gutora. Hanyuma rero makuru atugeraho nuko nawe yaramaze igihe kinini adahari, atagaragara, atavuga, tutamwumva, tutazi ibyaherereyemo. Hanyuma rero ubu duteganya ko dushobora kuzamubatumirira kugira ngo abahe amakuru atandukanye, avuge se PCN Moro yari yaragiye he, yari iriho ikora iki, uyu munsi nibigarutse ije gukora iki, aba pioneers bayitegeho iki. Ibyo byose, ibibazo byose mwifuza twazamubaza muri iki kiganiro mubiduhe, kuko mu kindi kiganiro nibwo tuzaba turiho tugira gute, tuzaba turiho tumubaza ibyo bibazo byose mushobora kutubaza, kudutuma nako tukabatumikira nka OTC-GROUP TV, ishakiro ry'amakuru atandukanye abavuga ku mushinga wa P-Network. Yes, izo zari inkuru zigendanye na PCN Moro. Hanyuma n'ubundi nkuko twari twababwiye tugitangira, uko turaza gukora ikiganiro gito cyane, reka tugaruke n'ubundi ku makuru ya CBDC. CBDC muzi ko nayo yagaragaye nka coin ifitweho amakuru avugwa ko ari amakuru meza, ariko yini iri serie, ariko yini nayo ishobora kuzabikurana n'amabanki cyane cyane ko yitwa ko ari Digital Central Bank. Ubwo rero nabyo bigaragara ko uyu munsi kuyitwara rikaho warayimenye ugakubahiriza ibisabwa. Hari benshi bayigiyemo ntibibuka kujya bapudetinga amakuru agendanye nayo, ariyo mpamvu uyu munsi bamwe basigaye bari kwibona bari disappeared batagaragara kuri sisteme y'abandi. Hanyuma twirukanse mwabonye ko abantu babashije kurenga icyiciro cya kabiri cyo kwa upgradinga iriya CBDC. Iyo winjiramo ikintu kirihutirwa muri iyi minsi, hari ahantu bakwereka ngo societe na wallet hasi cyane iburyo bwawe. Abantu bakweretse ko ari societe urahakanda, iyo umaze kuhakanda imbere bakwereka ahantu haje hitwa ngo lock. Yes, barakubwira ngo lock. Iyo ukanze aho hantu ha lock, ni ukuvuga ngo bahita bakubwira ngo successful, binding successful. Iyo binding successful yibaye ni ukuvuga ngo uba ukoze nawe icyo bita locking. Noneho iyo locking nayo kuyikora bigendana no gushyiramo umubare w'amapayi ushaka. Umubare w'amapayi ushaka hari aho bakubwira ngo ni or cyangwa se hasi ugatayipinga izo ushaka. Ushobora gufata rero kimwe cya kabiri cya za CBDC ufite ukaba arizo ukuvuga ngo start lock, icyo gihe ukaba ari zo lockings. Iyo rero niyo step hari yihutirwa, niba uri umupayonia, niba uri umuntu wamenye, sorry, niba uri umu CBDC wayimenye, ayo ni amakuru yihutirwa. Niba muri iki kiganiro wadukurikiranye ubikore byihutirwa, niba wari warabyibagiwe cyangwa se utari wabihaye agaciro, kuko uyu mushinga wo ugenda ugaragaza step by step. Iyo utakaye hamwe ntago handi wibona, ariyo mpamvu tukugira inama yuko niba utaragera ku rwego rwo gukora lock up nk'iyabandi bakoze,
Sorry bira bya mbere twavuga ni vote iyo ujyana kuri societe ukora icyo bita vote iyo ukoze vote rero nibwo bahita bakwereka nyuma na rock up na rocking ukarokinga so nuko ngo uvoting ishure eshatu bwa mbere ukora vote rimwe ugakora vote kabiri ugakora vote gatatu hanyuma kugira ngo namenye neza ibyo wakoze ujya ku ruhande ukandika uga pressing ha handi kuri wallet iyo ubonye wallet hari ahantu haza ho ngo details iyo hakanze bahita bakwereka za vote eshatu zawe wakoze noneho then ukahita ukora na rock up nayo bayikwereka izo utanze aho ngaho. Yes, ayo niyo makuru menshi rero yarahari ariko tubabwira ngo mu kiganiro cy'ubutaha turi buze kuba tubatumirira umuyobozi wa pitch anymore kugira ngo agire icyo azaba atangariza aba pioneers bose bo mu Rwanda ndetse n'abandi bari hirya no hino baba bakurikiranye ibikorwa by'umushinga wa P Network. Turabakunda ni OTC-GROUP TV tuba tukubwira ngo na utarana kora subscribe byaba ari byiza kuyikora amakuru yacu yose ukajya akugereraho igihe. Tuzaza tubabwira n'inkuru z'umugabo witwa Elon Musk. Uyu nguyu nawe bari guhuza itariki y'amavuko y'itariki 28 z'ukwa gatatu no kuba habaho launch ya Pi Network. Ayo yose ni amakuru tubaziganiye tuzagaruka tuyasesengura.